Nyuma yo gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Nyarubuye, twasanze umwihariko izindi nzibutso zidafite, harimo nk'uko nyuma y'uko Abatutsi bamaraga kwicwa, amaraso yabo yashyirwaga mu mivure kugira ngo barebe ko ngo ayo maraso aza kuba amata kuko Abatutsi bari bafite umwihariko w'uko bagira inka nyinshi. Ikindi nabonye twasuye kinejeje kitwereka heza igihugu cyacu kituganisha ni uburyo imibiri y'abacu ifashwemo. We have seen all the weapons that have been used to kill the Tutsis in the genocide. So I should recommend everyone to come here so that he sees really the real facts that the genocide has happened in Rwanda. AERG ikwiye gushingira kuri aya mateka kugira ngo ikomere, kugira ngo ibeho, izabeho igihe kirekire, ni uko izashingira kuri aya mateka.